Ura kandi nta na kure heza Imana itakugeza. Uyu munsi ashobora kuba ari kubyinira ahangaha, mu yindi minsi akurira indege akajya no kubyinira mu bihugu by'abazungu. Birashoboka. Yesu ashimwe cyane. Amen, haleluya. Hey! Mu minsi yashize nabwiye Mpiranye ngwino dutembere. Numvaga ashaka umuntu wazatanga ubuhamya bw'ahantu nakoreye umurimo muri ya myaka cumi n'ingahe. Ndabwiye nti ngwino tugende, mwuriza Jaguar, abona tugeze ku mupaka, abona nawe bagonzeho akantu, turagenda, abona turagiye, tugeze ahantu harangaye, ati umushumba wagarutse mu Rwanda gukora iki? Kwereka ahantu mbona wagukunze. Data, ngwino ndaguhereza indirimbo ebyiri, nawe uvuge ko amavuta yo hakurya y'amazi. Ariko ninde se? Nta kure hari Imana itagukura, nta na kure heza Imana itakugeza. Haleluya! Birashoboka kandi biremewe. Data, nawe ntiwabonamo indirimbo ebyiri nawe ngo baze ubyinire Imana? Nta kure hari Imana itagukura, wemereye Imana biremera. Yesu ashimwe cyane. Njye sinzi amazina bakwitaga, ariko byanga bikunda arahari. Ntabwo nzi umuryango uvukamo, ntabwo nzi uko so yari ameze, niba ari kumeze uyu munsi, ariko uragomba gukora ibisuni byose yakoze, uragomba gukora ibisuni byose sogokuru wawe yakoze, uragomba kwaguka, uragomba gukora ibintu bitari byakorwa aho utuye mu izina rya Yesu. Wowe nukomeza gutekereza ibingana naho ngaho niko bizahera, ariko niwagura ibitekerezo uzagera kure mu izina rya Yesu. Ni bangahe bumva bashaka kuzakora ibitangaza bitandukanye n'ibyo bazi iwanyu? Iwanyu nta modoka yabaye, ugatangira kwiyatura ko uzazitunga mu izina rya Yesu. Iwanyu woroye ingurube, ukavuga ko uzorora inka. Haleluya! Nta wundi muhanuzi wa mbere uretse wowe. Ugomba kwihanuraho ibintu bikomeye. Biriya tuvuga ngo icyo dutekereza mu mitima yacu niko turi. Niba mu mutima watekereza neza ko uri umutindi, uzahera aho ngaho. Ariko nubwo uyu munsi ndabura, ariko ejo nzarya. Iyo ngiye igaburira abatindi, izakugaburira kandi izagucira inzira mu izina rya Yesu. Nutekereza ko ubuzima bwawe ari ugupagasa, uzaba umupagasa iteka ryose. Ariko n'igihugu uti umunsi ngiye gupagasa, ariko nanjye ubutaha nzashyiramo abakozi, bizemera. Ntabwo tuzi aho bizaturuka, ariko Imana yizi inzira yayo. Amin, haleluya. Reka twakire Miranyi, nawe avuga ukuntu Imana igira neza mu izina rya Yesu. Amen, amen. Abashyigikiye muhe amashyi cyane Imana yo mu ijuru twumve. Abanezerewe twitere Imana turebe bumva anezerewe. Abababaye namwe mwihangane, ushobora kuba wari ubabaye kano kanya, mu kanya Imana ikakuremera umunezero. Amen. Muraho? Uraho cyane. Yesu nashimwe cyane. Amen. Aho tuyikomera amashyi abantu banezerewe, Imana ibampera umugisha mu izina rya Yesu. Uzi ko busa n'inyange zivuye mu ijuru we! Uzi kurinda Mana we! Yeah. Ngaho we, ko mutavuga, ko ntabu namwe we, ngaho we namwe sha, yarabarinze. Imana ishoboye byose, Imana ihoraho, Imana yokoza. Imana izikurinda, Imana izikurinda.